nkwiriye gusenga niyirije ubusa. Uke ko na Yesu yabivuzeho. Yabivuzeho avuga imbaraga zo gusenga twiyirije ubusa. Ikibazo bari bamubajije byerekeye no kwirukana abadayimoni. Numaze namubwira ngo kuki twebwe ibi bintu kuki tubikora nibikunde. Kuki bidakunda. Kuki tutirukana abadayimoni nkuko nawe abira ati oya yemeze kuriya mwene uyu nguyu nta kindi kimukuraho no gusenga ariko akiyongeraho no kwiyiriza ubusa kugira ngo haru wari ukwibaza ngo umuntu ni iki ko umwitaho umwana w'umuntu kumugenderera naho byaba gutya rero ndagira ngo mbabwire ngo naho Kristo yaje kandi Kristo yaje muri dispensation igaragara ari ya gatandatu ariko naho yaje ariko akaga ibibazo inzara kubabara souffrances zose indwara agahinda kwiyuha kuya kuki wabasha kugeraho byose izo nizo bita condemnation nibyo bita akaga dukomora hehe kuri Adamu wa kera wangiye kubasuhuza nshuti bakunzi b'ikiganiro kuri kubatura uyu ni wa mwanya wanyu kandi wacu dusangira ibyanditswe byera twinjira mu nyigisho dusesengura ibyanditswe byera twinjira muri bibiliya murongo kuwundi kuri sije runaka cyangwa se dufata igitabo tukabasha kukiga mu buryo bwo kwiga ijambo ry'Imana tugaragaza amabanga menshi ahishwe mu byanditswe byera kandi nkuko biri bitubwira yuko byose byahumetswe n'Imana niko dukwiriye kubifata nk'ukuri tukabasha kwirinda inyigisho ziyobya ndabasuhuje cyane ni Pascal dushima Imana dishuti yanyu turamenyeranye kandi twakoranye ibiganiro byinshi mu buryo bwo kwiga mu buryo bw'inyigisho urwandiko Paul yandikiye Abefeso haratubwira ngo aha bamwe kuba intumwa ze abandi akabaha kuba ababwiriza butumwa abandi akabaha kuba abahanuzi abandi bagahabwa kuba abungeri hanyuma ministeri ya gatanu abandi bagahabwa kuba abigisha ni ibice bine ku murongo wa 11 niko izo ministeri zigaragara Paul azisobanura uko Yesu yabimusigiye kugira ngo abashe kubisobanurira abitorero niko ijambo ry'Imana cyangwa se abagabura b'ijambo ry'Imana bagiye bubakitse Imana ishimwe cyane turagarutse kugira ngo twinjire mu nyigisho twari turiho reka tujye imbere y'Imana gato hanyuma tubashe gusangira inyigisho z'uno munsi Data wa twese wo mu ijuru byiringiro byacu uri amahoro yacu kandi uri imbaraga zacu niwe twitaho uri urukundo kandi ikiruta byose waratubatu dukura kure udukura mu magana y'abanyabyaha mu miryango itari gusobanukiwe uratwubaka turubakika kandi magingo ya turashima Kristo kuko ari we witanze kugira ngo tubeho nuko rero ukuboko kwawe kwiza niko kongerera gusobanurira ubwoko bwawe ijambo ryawe kandi ninyiga cyane kugira ngo ribe mu mitima yacu twese rigwiriye rifite ubwenge bwose cyane cyane yuko bikwiriye mu minsi nk'ingiyi aho ijambo ryawe ari ingume ku benshi bakeneye kubyibuha mu ijambo ryawe reka uduhaze ku byo kurya by'ubugingo iminsi nk'ingiyi kandi udukundisha ijambo ryawe kandi niko mbasaba umugisha kandi uhaze kwifuza kwa buri muntu icyubahiro cyawe kituganze utangirane natwe kandi usuzanye natwe n'ukuri tubyambaje twizeye kubwo imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo amena tumaze iminsi nubwo tutaherukanaga ariko tumaze iminsi twaratangiye ikigisho kivuga bigendanye no gusenga aho benshi bashobora kubyumva nkaho n'imbaraga gifite cyangwa se ubikora wese akumva ko bikora mu buryo bukwiriye ariko sibyo kuko ikituza na hano no kugira ngo tubashe gusesengura mu buryo bwo kwigisha nk'abigisha rero niki tuzakungura uzabasha gukura uzabasha kugira aho uva naho ushyika uzabasha kunguka byinshi mu buryo wasengaga ikindi kandi uzabasha kwakira mu kwizera gukomeye kuko hari igihe usenga ariko ufite gushidikanya ukagira ngo ryagezeyo kandi nta ryagezeyo ese gusenga ni iki twarabivuze tubabwira ko gusenga ni ubuzima kandi ikindi ni ubuzima bwa Mukristo wese umuntu wese yamenye Imana gusenga ni ubuzima hanyuma impamvu yo gusenga nuwo dukwiriye gusenga nawe twaramuvuze hanyuma ngarukiye ku gace twa twagezeho twari turi mu bice cyangwa se ibice bigize isengesho twarabivuze bivuga ngo umuntu asenga mu buryo buboneye yagombye gusenga mu buryo bumeze bute narababwiye nti iyo umuntu asenga abafite uburyo yigishijwe cyane cyane abigira igice niho duhera bagenda babyigisha bakavuga ngo isengesho rigomba kuba ryubakitse mu buryo bw'ibice bitatu avuga ngo icyo
kuramya cyangwa se gusingiza, hanyuma bakazanamo n'igice cyitwa kwihana, akazamo n'ibyifuzo. Ariko ibi bice nibyo twongeye kubwiyagura tubigira bitanu, nk'uko tubikorera ubushakashatsi tukabona ko uburyo bukwiriye n'uko wagombye gusenga ukabishyiramo, n'ubwo ibyo bitanu nabyo bigaruka muri bitatu. Imana ishimwe cyane kuko ubasha kumva. Turakubwira rero tuti nusenga isengesho ryawe ubwira Data wo mu ijuru, aho kugira ngo ujye uhora mu rungabangabo n'impaka nyinshi, ijye ubanza wumve uko wagombye kubaka ibintu byawe. Ubanze kuzanamo agace karumvikanisha ku Mana yuko wari uri guhimbaza, wari uri kuramya, wari uri gusingiza, wari uri gukuza, ariko wari uri gushima. Nicyo gice cya mbere kibanza. Ariko icyo kiza gifatanya n'ikandi gice ka kabiri, tukita ngo ni igikorwa nanone uzanamo icyo Kristo yakoze, icyo Imana yakoze kuko yatanze Kristo. Reka nsubiremo. Ni igikorwa uzanushamikira kuri icyo cya mbere, uzanamo yuko Imana yakoze umurimo ukomeye wo gutanga Kristo. Warakoze Mana ko watanze Kristo, warakoze ko witanze Mana kugira ngo tubeho. Icyo ngicyo kinezeza Imana. Mu gushima rero urumva hazamwo agace kamwe, ariko kakazamo agace kamwe gafite ishami. Imana ishimwe cyane. Hanyuma tukivuga icyo, nyuma twaravuze ngo igice kiza ari cya gatatu ni igice twita mu rurimi rw'Ikigiriki metanoia, cyangwa se kwihana, cyangwa se kwatura. Kuko ndabivuga nihuse ko twarabyigishijeho. Hanyuma iki ngiki twita metanoia cyangwa se kwihana nyine, ni igice kivuga ngo biba ngombwa kumenekera imbere y'Imana yawe, biba ngombwa yuko watuza akanwa ukavuga ati nubwo nje ariko ntabwo ndi mwiza, bimeze gutya, nubwo narinje ngambire kugira icyo nagusaba ariko hari bitagenda. Ibyo bitagenda rero nibyo usabira imbabazi. Icyo gice cyo kwihana iteka ryose iyo uri gusenga ubitambutsa mu bice, mu maetape, mu ntambwe eshanu z'uko wubaka isengesho ryawe. Icyo nyicyo reka nkiveho kuko twarabivuze. Hanyuma igice cya kane ni igice abenshi birengagiza cyangwa se bagasa nk'abatabizi ko ari ngombwa, ni agace twita intercession, cyangwa se reka nkite mu Kinyarwanda, ni agace kakubwira ngo niba uri gutondeka isengesho ryawe ibuka na bene Data abandi, ibuka n'abavandimwe, ibuka n'ingeri nyinshi nabo ubasabire ku Mana. Icyo gice uwo mutwaro wikoreye imbere y'Uwiteka Imana, Imana iwuha agaciro. Imana icyo kintu irakivaloriza ikagiha agaciro. Wati ntabwo yisabira ubwiwe wenyine, ariko yibutse n'abandi, yibutse n'inshuti, yibutse n'abavandimwe, yibutse n'abakorega, yibutse n'abandi, yibutse n'igihugu, yibutse n'itorero. Icyo nicyo gice kizamo ahangaha. Noneho rero ikubera yuko Imana idashaka yuko abantu bagaragaza bikunda gusa, kwizengurukaho, icyo twita egoisme, ntabwo Imana icyo kintu gikunda, ahubwo ishaka ko niba dusenga turi imbere yayo dutakamba yuko tukwiriye no kuyimurikira n'abandi. Hari igihe tumurikira Imana impfubyi, tukayimurikira abapfakazi, tukayimurikira abakene, ababurara, abadafite aho kuba. Icyo kintu Imana igiha agaciro. Icyo kintu Imana igiha agaciro cyane. Noneho ako gace rero niba uri gusenga ntabwo wagombye kukibagirwa. Noneho ku gace ka gatanu cyangwa se etape ya gatanu ni igice twita rokete. Rokete ni iki? Nabwiye ngo mu isengesho niho ubugeze noneho hahandi ugiye kubwira Uwiteka Imana yawe bya bindi bishobora kuba byagukuye mu rugo, byakujyanye mu butayu bunaka, cyangwa se atari mu butayu ari n'ahandi hantu mu cyumba, cyangwa se n'ahandi hantu wagambiriye kwiherera. Hari n'abajya mu giti, hari n'abajya munsi y'ibiti, hari n'abajya mu mikenke, hari n'abajya mu bihanamanga, hari n'abajya no ku mazi. Icyo ahangaka niko gace gasoza. Noneho kukuvuga uti natondekanyije isengesho ryanjye neza, aha niho biba bigeze noneho ukavuga uti hari ibyo nari nateruye mu rugo, hari ibyo nari mfite nk'ibyifuzo, nkwiriye kugira gute, nkwiriye kumurikira Uwiteka Imana. Imana ishimwe cyane. Kubera iki inyigisho twayizanye? Tuyizana aha ngaha kugira ngo abantu bave mu rungabangabo. Ni ikigisho gishobora kugufasha mu buzima bwawe nk'umukristo, ariko cyane cyane kubera yuko turababwira ngo reka ikintu cyitwa impaka mu bigendanye no gusenga. Uvuge ngo bariya nibo basenga neza, bariya ngo basenga bahumirije, abandi ngo basenga ngo wirije ubusa. Tuzanakigeraho. Ikigendanye no gusenga wirije ubusa nicyo Bibiliya ikivugaho, kuko benshi ntabwo babyumva kimwe. Abandi bagira ngo periode runaka cyangwa se igihe runaka cyo gusenga bihirije ubusa. Mu madini atandukanye usanga ibyo bihe batabihuza. Abandi bakavuga yuko byo ari timetable cyangwa se orere ushobora nawe kwiha, ukavuga ati kubwo icyifuzo nkwiriye gusenga, icyifuzo mfite kiremereye cyangwa se kinzigirije cyangwa se nyimaze igihe cyarambereye karande, nkwiriye gusenga niyirije ubusa. Uko na Yesu yabivuzeho,
yabivuzeho avuga imbaraga zo gusenga twiyirije ubusa. Ikibazo bari bamubajije byerekeye no kwirukana abadayimoni, ntumaze namubwira ngo kuki twebwe ibi bintu kuki tubikora ntibikunde, kuki bidakunda, kuki tutirukana abadayimoni nk'uko nabo abwira ati oya, imeze kuriya mwene uyu nguyu nta kindi kimukuraho ni ugusenga, ariko akiyongeraho no kwiyiriza ubusa. Imana ishimwe cyane. Inshuti, nkeka ko tuzakomeza kubana muri iki kiganiro. Ni ikiganiro cyitwa Ukuri Kubatura, kandi muri kumwe na Pascal dushima Imana. Ndi inshuti yanyu, tumaranye igihe, hanyuma turashaka gukura ikintu cyitwa akajagari mu misengere, cyangwa se ama confusion, ibikwitiranya ibintu. Imana idukomeze cyane. Noneho rero igice kindi nakwita nk'agace ka kabiri, narababwiye nti nyuma y'ibyo dukwiriye kumenya no gusobanukirwa iki umwifato wo gusenga. Iyo umuntu asenga yagombye kwifata gute? Se tubyifatemo nk'uko umuntu wagiye muri publique, tufate se ko umuntu yakwiriye gusenga nk'umuntu wagiye se kwa meya cyangwa se ku wundi muyobozi runaka, tufate se ko ukwiriye kwifata nk'uwagiye imbere ya perezida wa repubulika, tufate se nk'umuntu nk'uko kera bajyaga kwa Nyabingi, tubifate se ko umuntu akwiriye gusenga afite pozisiyo imeze gute. Mu mwifato wa mbere ngira ngo tunige, tugiye kureba umwifato ariko mu buryo bwa position. Mu buryo bwa iyo mvuze position umeze ute, umanitse amaboko se, ukambakamba se, uryamye se? Ibyo nibyo tugiye kureba. Harimo impaka zagiye zivuga ngo uburyo umuntu ngo asenze ngo adapfukamye ngo ntabwo Imana ibyakira. Oya, Imana irabyakira. Bibiliya hari icyo yabivuzeho. Iyo dusomye mu bami, mu gitabo cya mbere cy'abami mu bice 8 umurongo 22 tukageza 23, ahangaha mugomba ntangira abantu kugira ngo bibuke bagende barebe uko Salomo we yasenze. Uraza gusanga umwifato wa mbere tuhita tubona ari uko ushobora gusenga uhagaze. Reka tuhasome ariko cyangwa ntacyo binatwaye. Ni igitabo cya mbere cy'abami, igitabo cya mbere cy'abami ibice byaho 8 ku murongo waho wa 22 ndetse n'umurongo tugeze kuri 23. Aranditse ngo Salomo aherako ahagarara imbere y'icyotero cy'Uwiteka, iteraniro rya Isirayeli ryose rihari, atega amaboko aherekeje ku ijuru aravuga ati, Uwiteka Mana ya Isirayeli, nta mana iriho hejuru mu ijuru cyangwa hasi mu isi ihwanye nawe. Mvuko yasenze. Uwiteka Mana ya Isirayeli, nta mana iriho hejuru mu ijuru cyangwa hasi mu isi ihwanye nawe, kuko ukomeza gusohoreza abagaragu bawe amasezerano no kugirira ibambe abagendera imbere yawe n'umutima wose. Imana ishimwe cyane. Naho nagarukira ahangaha, icyo nashaka kugira ngo twumvikanisheho ni uko iri sengesho Salomo yarisenze ariko mu mwifato yari ahagaze. Bivuga ngo dusenze duhagaze, Imana irabyakira. Wenda nari narakababwiyeho, ariko ni kugira ngo duce impaka z'uko ushobora kubona umuntu ari gusenga ahagaze, akaba n'igihe rimwe arimo amanika n'amaboko akavuga ngo ese ubwo koko ngo ubu ari gusenga ngo yagombye gupfukama cyangwa yagombye kurambara? Oya, dusenze duhagaze, Imana igira gute irabyemera. Ikindi, mu gitabo cya Nehemiya naho tutagiye kwasoma, nababwiye abagabo nabo basenze bahagaze kandi Imana ikabumva. Ibice cyaho cya 9 ku murongo wa 24 ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 5, abitwa ba Kadimeyeri ngo na ba Abuni na ba Sharubiya na ba Kanani ngo bo ngabo basenze bageze gute bahagaze. Hari n'ahandi kandi dushobora kubibona. Kugira ngo nihute rero, narababwiye kandi ko dushobora no gusenga twicaye. Dushobora gusenga twicaye kandi Imana ikabyemera. Ubona umwifato wa kabiri ariko mu buryo bwa position. Umwifato uburyo mpaga position, mu buryo bwo guhagarara gute, kwicara gute, mu buryo bw'imyitwarire yanjye. Kubyo ndeba physically, ashobora kundebesha umubiri, purita ashobora kundebesha amaso y'umubiri akande bakabona turi ya muntu ibyo musanzemo, ariko ari gusenga ashobora kubikora rero yicaye, birashoboka. Imana ishimwe cyane. Ahangaha rero ntabwo ari byiza ko ubona umuntu umwifata ahagazemo cyangwa se uburyo yaba ari gusenga yicaye cyangwa ahagaze ngo ugire ikintu cy'impaka nyinshi cyane, cyangwa se ahumirije amaso, cyangwa se amaso asa n'akanuye, ariko bitamubujije yuko ari gusenga. Kuri uyu mwifata wo gusenga twicaye, narabahaye urugero, ndababwira nti Dawidi yarabikoze igihe yari agenderewe n'umuhanuzi, hanyuma umuhanuzi akamubwira ibigendanye n'amakuru meza ku rubyaro rwe. Ubwo ndavuga ku rubyaro rwa Dawidi. Hari igihe dusenga bitewe n'ibyishimo bigeze gute
bitusabye hari igihe dusenga kubwa impamvu iturutse kuko Imana itubwiye makuru meza y'ejo hazaza twatuti ni ukuri isengesho ngo navuze ngo ritangira no gusenga no guhimbaza no kuramya ugatangira uramya ugatangira uhimbaza kandi ni byiza icyo kintu rero Dawidi nawe cyamubayeho niba ahawe message y'ibyo ku rubyaro rwiwe na makuru dusanga mu ngoma za mbere igice cya 17 igitabo cya mbere cy'ingoma cyangwa bamwe bavuga ngo ni ibyo ku ngoma ahandi handitse ngo ni igitabo cy'amateka hari aho usanga birevuze ngo igitabo cya mbere cy'amateka ariko ni ibyo ku ngoma cyangwa ingoma za mbere ibice bya 17 dushobora gusoma ku murongo waho wa 16 umurongo wa 16 ku mutwe ku murongo wa 11 handitse ngo Dawidi Imana isezeranya Dawidi n'urubyaro rwe umugisha abwiwe iby'umugisha ku rubyaro rwe abwiwe iby'amahoro ku bana biwe naho yaba akiriho yaba atakiriho angana ijambo ryo kwitondera kuko tujya tubabwira tuti kuba mu mana n'umugisha kuri twe bikaba n'umugisha no ku rubyaro ruzadukomokaho kandi bisekuruza byinshi ibisekuruza byinshi Benshi batanga amakomantere atanga ngo kuzageza mu bisekuruza ngo bigere mu gihumbi abandi bati ni bisekuruza 10 amasekuruza 10 Imana iki igikurikirana ubwa buzima bwawe wa mugisha wawe ariko kandi no kwinjiza ibigirwa mana nabyo ni impact mbi no kuvuga ngo nyakaga ni ingorane nibyo bitango ni mikasiro ngo ni myaka ngo ni ngo na zakarande kwinjiza ibigirwa mana nabyo biraza bikaza bikadukora bikatugiraho ingaruka Imana ikaba ari bisekuruza bivuze iki shatse kuvuga ngo ushobora kwinjiza ibigirwa mana ariko nyuma ukazamenya Imana ariko nibivuze yuko bya bindi byo hatangirwe cyangwa se urubyaro rwazamenya Imana nibivuze yuko bimwe byabanje mu buzima bwawe bitazagira ingaruka no kubana bawe bikaza kugira ingaruka kubana bikagira ingaruka no kuki no kuki no kubana babo ndetse no kubuzukuru babo kandi byarakozwe n'abana basokuru naho twamenye Imana ariko tukabirindirwamo ariko tukaje tugenda dukocurana tugongana dusunikana turwana n'ingaruka zigira gute zibyadukore hari abenshi bigeze bagira impaka bajya kuri iki nyiki kuko twaje tubyigisha hano henshi bakavuga ngo none se ngo ijambo ry'Imana kuri tubwira ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu ngo ibyakere babishize ye turabyemera ngo byose babibaye bishya ibyakere babishize iyo umuntu ari muri Kristo Yesu koko ibyakere babishize ariko kandi hari icyo dukwiriye kurebamo Imana irababarira ikababarira pe Imana ikuraho ibyaha Kristo areza akakweza ariko icyo turi kuvuga consequence ingaruka nkuko twagiye kubona tukabona mu gihe cyo kuri Adamu na Eva hari cyabaye hari ha muri Jardin d'Eden cyangwa se mu busitani bwa Eden hari cyabaye ni kuvuga ngo bakimara gukora icyaha Imana yabakuri yabaciriye witeka mu bigendanye gute mu bigendanye no ku n'ubusabane bagiranaga nti abakibaho kongera kugira gusabana Adamu na Eva n'Imana kandi bibiliya iratubwira ngo yajyaga ibagenderaga mu mafuya nimugoroho hari ibiganiro byinshi bagiranaga hari umunezero bagiraga iyo babaga bari kumwe nayo hari ubuzima bagize batongeye kugira mu gihe hari hakimara kuhorotire cyangwa se gucikamo kabiri cyangwa se hakimara kushyirwaho bariyeri cyangwa se gutandukana n'Imana icyo twita shit icyo kintu rero kikimara kuba bahise babona yuko ubwiza bw'Imana butakibariho ariko nyuma barahanwe baranababarirwa barahanwe baranababarirwa kugita babarira ariko barimbura burundu burundu ariko ikindi tubona Imana itararetse umuntu yarakomeje kuyigenda mushakashaka kubwo umugambi yari mufiteho niyo mpamvu mu rwandiko rw'abaheburayo ibice byaho bitanu ku murongo ibice byaho bibiri ku murongo wa gatanu tuhabona amagambo meza witeka Imana yashimye ko atugeraho mu gihe cyacu cya none ijambo ry'Imana ritubwira ngo hari uwari ukwibaza ngo umuntu ni iki ko umwitaho umwana w'umuntu kumugenderera naho byaba gutya rero ndagira ngo mbabwire ngo naho Kristo yaje kandi Kristo yaje muri dispensation igaragara ari ya gatandatu ariko naho yaje ariko akaga
ibibazo, inzara, kubabara, souffrances zose, indwara, agahinda, kwiyuha kuya kucyo wabasha kugeraho byose izo nizo bita condamnation. Nibyo bita akaga dukomora hehe kuri Adamu wa kera. Niyo mpamvu Bibiliya mu rwandiko Paulo yandikiye Abakorinto mu bice bya 15 kwa mbere yarabwiye ngo haranditse haraho uzasomura ngo ukubwira ngo Adamu wa kera yazanye urupfu ngo ariko Adamu wa nyuma yazanye ubugingo cyangwa se Adamu wa kabiri bijye tubyitondera ntabwo rero akaga turimo ntabwo ariko Imana yari yarateganyije ko umuntu azabaho umuntu yari yarateganyirijwe kuzaba mu buzima bwiza ni nayo mpamvu tubabwira ngo ejo hazaza mu gihe cya Kristo mu ngoma y'imyaka 1000 yimana n'itorero ubwami bwe hano ku isi ari n'abantu batazi ko ari ku isi bakajya mu bintu bizabira mu ijuru oya dukwiriye kwiga ijambo ry'Imana neza Kristo azaza kwerekana ubuzima bushya azaza kwerekana avuga mu murongo navuga ngo iyo umuntu akiza kuba yarubasha Imana kera dore amahoro yari kubamo dore ubuzima bwiza yari kubamo dore uko yari kuba yitwa dore uko ubuzima Imana yari yarateguriye umuntu nicyo kwitondera hanga azaza kushya Bibiliya yarabigaragaje mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice bya 11 uraza gusanga mwayo mahoro uze gusoma icyo gice cya 11 urasanga umuhanuzi Yesaya ntacyo atasize biriya byose ni bivugwa bizaba muri millennium cyangwa se mu ngoma ya Kristo yo kwimana n'itorero y'imyaka 1000 ni nawo mpamvu Bibiliya yongera kutubwira hari mu byahishura Yohana hatubwira ngo abantu bazazuka ku muzuko wa mbere ngo abo ngabo ni abanyamahirwe kubera ko ngo bazazukira ubugingo buhoraho kandi abo bazazukira kubana na Kristo abo nibo bazabagize itorero hamwe n'abandi bazahindurwa abo ngabo ni abanyamahirwe ariko bazazuka ku muzuko wa kabiri abo ngabo na bazazukira gucirwaho iteka Imana idufashe cyane narindi ku gace katubwira ngo twicaye Imana irabyemera ntugire uburyo wabishidikanyaho Dawidi yasenze hariya twasomye na mu ngoma zaka za mbere cyangwa se reka twongere tuhaje mu ngoma za mbere igice cya 17 ku murongo wa 16 umwami Dawidi ahera ko arinjira yicara imbere y'Uwiteka aravuga ati nkanje ndinde Uwiteka mana n'inzu yanjye ni iki nkawe kunzana ukarinda ungeza ubwo akurikije iki akurikije amateka ariko ngo yicara hehe imbere y'Uwiteka ngo aravuga ngo nkanje ndinde nkawe yakavuze ati n'amafuti yanjye n'amakosa yanjye nkanje ndi igiki nkanje ndinde kurinda ungeza ahangaha noneho ngo ndetse ngo ibyo byari byoroshye imbere yawe Imana ngo ariko uvuze no kubye inzu y'umugaragu wawe ubwo ni ku murongo wa 17 uvuze no kubye inzu y'umugaragu wawe umva yaratangaye ni umunezero ushobora kugera ku muntu wese ukamurenga byumva yatangiye bwo nkanje ndinde ariko ku murongo wa 17 ngo ndetse ibyo byari byoroshye ngo mbe imbere yawe Imana ngo ariko uvuze no kubye inzu y'umugaragu wawe bizashyira kera kandi urarebye umwanya n'umuntu w'umunyacyubahiro kinini witeka Imana arasenga uwo ni Dawidi Imana ishimwe cyane ako n'agace kagaragara ushobora gusoma muri kino gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma ku murongo mu bice bya 12 ku murongo wa 16 cyangwa se ugasoma mu gitabo cya kabiri cya Samweli bice 7 n'umurongo wa 18 ugeze ku murongo wa 20 urahasanga izo nkuru yes reka ariko mvuga vuga nti tujye twitonda tumenye yuko byose bishoboka Dawidi byabaye ngombwa ko yicara harawe tuzabona hasi nanone wundi mwifato hanyuma kandi hari amagambo Yesu nawe yigeze avuga aravuga ngo ubwo twinjiye mu isezerano rishya avuga ku reka nabyita niba ari umudugudu cyangwa niba ari imirwa ariko yavuze kuri Betsaida cyangwa se Betsida na Korazini yageze havuga usome mu gitabo cyangwa se mu tumwe bw'izwanditswe na Luka igice cyaho cya 10 ku murongo wa 13 aho ngaho ntabwo nimutse kujya kwasoma ko twigeze tuhavugaho naho handitse ibyo yavuze ngo Korazini na Betsaida mbega yivuzeho ari kwicuza tuvuga ati uzabona ishyano ngo ibitangaza byabereye muri wowe aho ni Betsaida na Korazini kuko ni midugudu yari ituranye kandi koko Yesu yakore ibitangaza byinshi ngo ibitangaza byakore muri ngo yaba nibura byarabereye ngo byarakorewe ngo Itiro ni Sidoni
aho hantu kuko itiro ni sidoni Yesu nawe yarahanyuze ariko nta bitangaza bigaragara byinshi yakoreye ariko za Bethsaida tuhabona ibitangaza byinshi tuhabona kirema cyangwa se wari umugaye wari umaze imyaka 38 tuhabona benshi tuhabona uwazanywe nanone amugaye hari uwazanywe ari kirema ari nubwijira mutakirikoresha mu Rwanda ariko amugaye afite ubumuga amaranye igihe kirekire ari we bagombye gusakambura hejuru kumategura kugira ngo kuko Yesu yari ari mu nzu kugira ngo bashe kumushyikiriza Yesu ari ibyo byose ni muri iyo midugudu aho ngaho ariko ngo abitiro ni Sidoni ngo yabari bagiriye umugisha yo kubona ibyo bitangaza ngo baba baragize gute ngo baba baricaye ngo bakanambura n'ibigunira ngo bakisterivu cyangwa bakisigivu bivuze ngo baba barabikoze mu buryo bwo kuha Imana icyubahiro bagaca bugufi bakagaragaza umwambaro w'umwirabure cyangwa se bakagaragaza umwambaro wo guca bugufi Imana ishimwe cyane ahangaha rero naho kwitondera noneho turaza kubona kandi nanone tuze kubona umwifato wundi turaza kubona umwifato wundi dushobora kuvuga twa tuvuze duhagaze twicaye ko bishoboka hanyuma natunapfukamye ari nawo umwifato abantu benshi bazi mu gitabo cy'umuhanuzi Ezira cyangwa se Ezidras igice cya 9 ku murongo wa 5 tugeze kuri 6 ndetse siho honyine tubona no muri Daniel igice cya 6 ku murongo wa 10 tukaba twageze ku murongo wa 11 uguvuze ngushatse wanasoma kageza hepfo cyane ubwo Daniel yasengaga inshuro 3 ku munsi hariya Daniel ntugire ngo yasengaga hagaze cyangwa ngo ugire ngo yasengaga yicaye cyangwa agenda yasengaga pfukamye ariko hariya ku ngoma ya Dario kuri Daniel ikibazo cyari cyaravutse kandi yaramaze guhabwa makuru yuko igihe kiwe kigeze yuko akurwa mu biri biturutse kuki kukagambane uko byagenza benshi barabizi ariko Daniel icyo ashaka kugira ngo umumvishe yarumviswe ngo agasenga gatatu ku munsi ngo akimara kumva inkuru yuko yagambaniwe yuko ngo hashizwe itegeko urumva yaratoneshejwe atoneshwe ibwami ubwo bari bari mu bunyage Babuloni atoneshejwe cyane ngo noneho agirwe agirirwe ishyari n'abanyabakavukire ariko mbita bibabuloni ngo biba ngombwa yuko agirirwe ishyari agirirwe ishyari bajya kumugambanira ku mwami hanyuma ibya Daniel benshi banazi icyo nagambiriye kugira ngo nuko akimara kumenya kukagambane ko kabayeho yarasenze kandi agasenga ageze gute apfukamye hanyuma ngo agakingura amatirishya ngo yerekeje hehe Yerusalemu Imana ishimwe cyane ahangaha urasoma muri Daniel igice cya 6 ku murongo w'10 kuri 11 ahandi rero twari tuvuze mu gitabo cya Ezidras cyangwa se cya Ezira naho kwitondera abo dusorezaho kuri uno munsi kugira ngo tubashe kumvikanisha inyigisho y'ino munsi igitabo cya Ezira cyangwa se bamwe bavuga Ezidras nkuko mu rurimi rw'igifaransa kivugwa ni Ezidras cyangwa se Ezira wavuga Ezira wavuga Ezidras ibice bya 9 n'umurongo wa 5 havuga ngo ituro rya nimugoroba rituwe mpaguruka aho narindi nibabaje umwambaro wanjye n'umwitero wanjye byari bishishimutse mpera ko nkubita amavi hasi ntegera Uwiteka Imana yanjye ibiganza ndavuga nti ayi mana yanjye nkozwe n'isoni mu maso hanjye haratugengeza bimbuza kukuburiraho amaso mana yanjye kuko ibicumuro byacu bigwiriye bikaturengerana dutsinzwe n'imanza nyinshi zarundanyirijwe zikagera mu ijuru Imana ishimwe cyane aho nagambiriye naho yavuze ngo bibaye ngombwa ko akubita amavi hasi bivuze iki n'igihe ubwoko bwa Isirayeli bwari bugezeho aho kugira ngo bajye bibuka ubuzima baciyemo uko Imana yabambukije ubutayu uko Imana yabambukije amazi imvugo ndavuga inyanja itukura uko Imana yabakuye mu buretwa muri Egiputa mu buzima bari barimo ubugoranye ariko ngo ntibyababujije kujya bagera hakurya ngo bakibagirwa baramaze kwambuka Imana yari abarinzi yagiye batabarika aho ibyo kurya ariko ngo ntibyabujije kugera gute kwibagirwa ahangaha igihe cy'umuhanuzi Ezira cyangwa se Ezidras ngo biba ngombwa yuko atakamba agatakambira ubwoko bwa Isirayeli ndetse na ubwe atikuyemo niho yasenze avuga ngo noneho habayeho guhaguruka undi mugoroba ngo ituro rya nimugoroba rituwe mpaguruka aho narindi
ngo nibabaje kandi ngo hanyuma ngo umwambaro wanjye n'umwitero wanjye ngo byari bishishimutse kandi iyo habaga hariho iki kintu cyo gushishimura imyambaro umenye ko byabaga bikaze noneho ku muntu w'umuyobozi ku muntu w'umwami cyangwa se umuhanuzi agashishimura imyambaro noneho rero icyo nashaka kugira ngo twumvikaneho nuko gusenga umuntu yakubise amavi hasi Imana irabyemera aha ngaha yarasenze Uwiteka Imana iramwumva hanyuma ngire ni izo maka rero tujya turangije imyifato itatu dushobora gukomerezaho ubutaha indi imyifato igera kuri ibiri ariko mu buryo bwa position tukazanakomerezaho n'umwifato wundi ariko atari mu buryo bwa position uko wandeba dushobora gusenga ku buryo waba ubizi wuko umuguru kukomunikana n'Imana yawe mu buryo bw'imbere mu mutima Imana ishimwe cyane gusa izo maka tuzivemo tumenye ko gusenga Imana kose ari ugusenga Imana ikindi ibyo tuvuga ngo gusenga Imana ni ese ni ngombwa ni ngombwa ikindi ndashaka kukubwira ko gusenga n'ubuzima gusenga n'iki yemwe gusenga n'ubuzima habe mu gitondo wasenga habe ni mugoroba habe bwije habe nijoro habe mu gihuru habe mu nzu Imana iba hose narabwiye ngo Imana yiwatse muri nature zigera muri eshatu ni omnipresa bishatse kuvuga ngo nta hantu tayisanga ni omnipota bishatse kuvuga ngo icyifuzo cyawe kandi ni omniscient bishatse kuvuga ngo hari n'igihaguruka kugira ngo ntabwize ibyo byaguhagurukije oya ibyo hagurukanye witeka Imana bibizi Imana izi byose ntacyo twabasha kwihisha Imana ishimwe cyane ndabashimiye cyane reka tuzagaruke dukomeza ibigendanye n'uko wagomba kwifata mu buryo uri imbere y'Imana yawe mu buryo bw'imisengere ni Pascal dushimiye Imana ngire nti amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi none n'iteka ryose mpugukire gusenga Imana kuko gusenga n'ubuzima mu izina rya Yesu amena.